Ibiryo ko nshonje? Uzabisabe nyoko. Wambabariye ko nshonje. Wagira ngo mbigenze ne? Ushaka kurya biriya biryo bimaze iminsi biri mu Biriya kabati. Ni iby'imbwa. Basi turasangira. Sangira n'imbwa? Mbabarira. Imbere wanshinze iwe. Mbabarira. Iyo aza kuba ari nkanjye, noneho ari nkanjye bafunze cyari kujya kira. Ariko Noneho inkuru ya Yampano, do inkuru ya Yampano. Kodanizo ngo yakwatse ngo gahunda. Umupolisi? He. Yewe mara yanjye, ibyawe ni ngo waburiwe n'imbwa idakingiye. Dame un grr. Atambi. Tugana ku musozo rero, wumva hafi. Ntabwo tugana ku musozo, ntabwo tuba twarangiza. Buretse Hari ikintu kimwe ngiye kubwira rero, ikintu kimwe cy'umugabo kugira ngo yonke ibere ry'umugore. Ibi bintu bimaze gutera ngo imbere da kuko ube ngo ni development. Uronka umugore wawe wa gicucu se, abana bazonka iki? Wosize amabere y'umugore wawe, amashereka agashira, umwana yakonka iki? Ubwo se yagira imikurire? Ese areka kugukuza wowe wavuye kwa nyoko? Banda bashishura wokusa ngakabuno kanjye ndarava mu caro ngo ngakube neza. Uzi ukuntu kasaga? Kabaga gafite umwera nawe nikusa. Turagushimiye. Muduru ridiri nodoro muduru kidiri nodoro gidiri todoro dodoro. Muri iki gitondo. Duduru vidiri kedere idiri vidiri shidiri modoro. Dufite ibyishimo. Zidiri shidiri. Byinshi. Yuduru kodoro. Yuko. Wadara tuduru viduru kidiri shidiri hodoro adara madara hodoro. Tubyukije amahoro. Nodoro nedere. Ase uguha Jay si ukwiyahura? Njya nibaza, Jay nawe aritambika, Jay agufatira ahantu. Jay si kwiza wa mipangu yindu y'inyuma nabaho. Ndagutugarika. Gusobanurire wa mbesire. Ngo ndingi. Imbesire. Ndi imbesire, ariko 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 yo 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 yo, uzi ukuntu usa? Uzi ukuntu usa weho? Urasa, umva ngiki se, urasa nk'ingona itekaga mu cari idaheruka no koga. Baranya ngo ndi imbesire. Imbesire se ibaga imeze gutya? Ariko nyitegereza, nyitegereza undebe kuva hasi kugera hejuru. Nawe usa neza. Urabona nza ngawe? Urabona nza ngawe? Wagira ngo baragushishuye. Mu Rwanda hari abanyamakuru ba show business. Reka duhere ku bahungu. Wowe ntago nakushyiramo, urabizi. Wowe uri zeru. Ngo warura ibyo ushaka byose, urarura ukarura agacera k'agatanzaniya Ngukira. Ukagera ku katoki, ukamanuka ukagera ku dufiriti. Buriya n'ifiriti iragira iraryoha, ariko inyama yaraje iruta ibintu byose. Uzatinye inyama n'imbwa yanze kurya ibyo bisanzwe, uravuga ngo nzarya inyama. Dutangiye n'ikibazo cya mbere: aho kugira ngo bagukubite miliyoni 5 ugume i Kigali abe ariho uzanapfira, no kugira ngo bagukubite viza y'ubuntu wigiye muri Amerika, wahitamo iki? Urambwira n'impamvu. Miliyoni 5 ni nkeya. Ngukira. Najya muri Amerika, kuko muri Amerika nakubwira n'impamvu. Muri Amerika umwaka umwe, miliyoni 5 mba nzirengeje. Waba uzirengeje. Ese Yaka, muri Amerika buriya wakora nk'iki? Muri Amerika hari utuzi twinshi, nubwo warinda umukecuru hariya bahembera ku isaha. Urumva ko ngiye muri Amerika nkamara y'imyaka 3, izo miliyoni 5 naba nzirengera. Reka nyine, tumukana, sinkigushaka hano. Niho ubwa mbere n'ubwa nyuma nkubona ujandagira mu rugo rwanjye. Tumuka. Kamwe nzoga, kamwe gahiye, kamwe Nyabarongo. Icyana cy'inzobe, icyana cy'inzobe, icyana cy'inzobe ikeneye muganga, icyana cy'inzobe, icyana cy'inzobe. Hakorwa iki kugira ngo ubushomeri bugabanuke mu rubyiruko no mu bantu muri rusange? Yes, thank you. Kugira ngo ubushomeri bugabanyuke ni uko hari abashoramari baraza mu Rwanda, hari leta yacu muri rusange nayo irakora, igakora uko ishoboye kose kugira ngo dukore iki? Twubake imihanda. Ubushomeri burarangira. Niba utazi gufata igitiyo, unakufa sasa. Niba utazi gufata ingorofani ngo uyisunike, unakufa sasa. Mugomba ubushomeri kugira ngo burangire, mugomba Reka tubese. Oya, mugomba kumenya gutwara ingorofani, mugomba kumenya gufata igitiyo, mugomba gushobora kwikorera ibitaka. Burangiye ikintu nshimira Imana, agaranzi kurenza abandi bantu bose. Aranzi nyine azi. Wakuze kurusha mama wawe? Ego, birashoboka. Nese mama, mu myaka ishize ni myinshi tutari kumwe. Mama twari kumwe mu myaka mike, ubwa doresa bwanjye ntaganzi. Ntabwo akuze uri mu kabari. Reka reka. Ubu nanataha bizamubabaza. Aba yaransize nyiri agasugi. Agatinze kazaza. Nta kandi uza k'umukobwa. Agatinze kazaza. Akabona uko umukobwa asembeza ibyo bintu byawe, mbaza asembeze. Hakorwa iki kugira ngo we na Melody mwiyunge, Ama-G? Ujye tutaniyunze ntaribi. Oya, ariko abantu b'abavandimwe, ubwo buzima mwacanyemo ibihe bibi birabaye. Erega nta na rimwe nzavuga ko Melody aririmba nabi, sibyo? Yego. Nta na rimwe nzasebya Melody. Ariko yavuze ko utari umuhanzi nk'uko ubyivugiye. Hanyuma turi ku ishuri yayiririmbanye nande? Agakayi yaririmbanye nande? Twarayarangije yayiririmbanye nande? Ubwo rero abahuje inyo baroganye. And then Ama-G, ndifuza cyangwa nasabaga ko dusoza ikiganiro dusengera. Murakoze. Isenga dusoza. Amen. Ama-G, nagusenze. Nabisojemo imbere Imana. Izina rya Data wa Yesu. twese uri mu Amina. ijuru, nanjye Tesha ndahankweretse Kasuku Jesi kwiza wa mupangu. Bana nawe mwami Imana, umuhindurira ibitekerezo. Bana nawe databuja, manuka mwami. Mu rubyiruko njya nkwereka, dore n'uyu musore arimo, kuko dore ashaje ari ingaragu, ashaje n'akana, ashaje agashajiye ubusa. Tugeze rero mu bihe iryo jambo "Merry Christmas and Happy New Year" rikoreshwa cyane. Hanyuma bisobanuye iki? Nicyo kibazo nzoga ayo n'ubunani. Bonani iba mu kwa mbere, Noheli ikaba mu kwa 10. Ku itariki zingahe? Urumva habanza bonani. Noheli iba ku itariki zingahe, nzoga? Ya mbere z'ukwa mbere. Twibwirire nyine ibyo bintu nibyo twinjiye. "Merry Christmas and Happy New Year" bisobanuye iki? Umwana w'Imana yaravutse. Twizere ko byose ari sawa cyane. Ndi kumwe na ba basaza n'ubundi nk'uko bisanzwe, ba basaza basaje bagasaza, ariko wahimba akantu kameze nk'inzovu. Himba akantu harya ubwo twakita ikivugo. Zakuvura indwara zikire. Imana ifite ububasha n'ubushobozi bwo kuguha ubuzima buzima. Cyangwa ni Ugahimba akantu ngo turi ba basaza ba Hey! Reka mbivuge, turi b'abasaza, twebwe ntabwo twanga umugayo, dukunda abato, dukunda abakuru, turi b'abasaza. Ntabwo banga umugayo. Turi b'abasaza. Mvuga ndarongowe do temamo mbaba ibyo mwigize byose. Wowe niba ufite mwigisha hatu ndarongowe, ndarongowe aho ka buri dini wirirwa unshukisha bwa zingaro bwawe na bwa majibude chevre ngo n'ibiki byose, wirirwa unyandagaza agasozi kose ngo wanguriye ngo zaki guma buno ngo y'ihene. Oh my! Hatu ndarongo wumva ko bavuga ubunwa bwanyu umunyabwanyu. Rapoti yacu nzajya mvuga imigani, uzajya uyuzuza, sibyo? Agashyitsi gakuze niko Agaki? Agashyitsi gakuze niko Agashyitsi gakuze. Uruzuza umugani, agashyitsi gakuze niko Niho karera abana. So what is it? Oya, niko kavuga. To ask me the fuck question, this one. Kavumbika umuriro wakiye. No, ntabwo ndi umutindi, ntabwo nigeze mvumbika umuriro. Iwacu twavutse ntamba n'imbabura kugira ngo tube tuyifite nuko zahozeho. Ni gute wakuze urangana? Why you give me him? Ndamparuka ndi guhombanya nyoko. Ayiwowe, oh, nuko wavuyemo. Why did you give him money? Why did you give him money? Ngo ikima? Mbwira ibyo by'abazungu banyu ngenda. So that Umariye iki mw'uru rugo? Tubona gutari igihwinini. Hey papa, kya boro. Meso nene. Ndi boro. Me, I don't understand what you say. Ni nta rusenda ruhari. Mbese iyi niyo sini? Ndanisiniye kahure n'amacinya. Reba isiniye uzana. Why do you fight? Kemura nzana amasahani abiri. You fight. Ni i You fight with her. I nta fanta zihari. Ariko Amaji, uzi ko wantera umutima mubi wo kujya mu murongo wa Junior wo kuvuga ngo ujye iwawa? Urucira mukaso rugatwara nyoko. Mwaretse tugaswikinga tukajya ku bintu by'ubwenge. Bageze nk'ikiguruye banga urabyigana ibintu by'ubwenge se, urabizana n'indi uzi ubwenge muri bane. Ariko nawe rero, ariko ujya ukora rimwe rimbabaza buri gihe, iri kosa urarikora. Sinjye musiribateri urimo hano? Urumuki? Umusiribateri. Wakinwe. Uretse nyine. Hano umusiribateri uvutse. Tetwa, mbanze mvuge. Désormais. Nk'ubu uyu gusa uva ni umugabo ngo arubatse, afite umuryango, nakwigiraho iki wankawe? Ariko reka, urumva nambaye. Wambaye iki? Wanyigira kwambara. Uyu namwigiraho iki? Kuko urabona ko nambaye nk'abantu b'abapapa byibura. Agashati. Abapapa? Koto. Ayo rero ntore kabisa. Isaha ziba zihenze, ziba ziri Ayo rero ntore. ikubye nk'iyo ngayo inshuro 50. Enye? Isaha. Eh, ba, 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 ba. Iyaguriza nk'izo 30. Si ibyo bagukuburira se? Ntacyo nawe ntibabiguye. Urumva n'ubuvango rero. Turi sangahe? Jewe Turi sangahe nyine? umugabo ugize Turi sangahe? byose. Ni ukuvuga ngo yagize ikibazo cy'ibuye. Umupuriko wanyumiyeho nuko se njye ubishye. Hari iyo ni Ibisazi gusa. Njyewe. Urasengera rikarenga hano kuko. Yica n'ubundi yitwa ngo iki? Sawa sawa. Sawa sawa TV show. Eh, ariko ubonekera ni saa saa TV show, hari umuntu ushaka ngiye kuzakubita ingumi za dani. Umuntu numvise ya ngumi bita gasweri izamuka gutya, urumva yitwa soke. Umuntu ya ngumi bita soke gasweri. Yaka ikintu mubonyeho, ntabwo uraba umugabo. Buri uyu mugabo ntabwo ajya afata ntibajya bamuha ibintu bicagase atiguriye ngo abifate. Icyo ni kimwe. Cya kabiri, ufite inda nini, uzapfa utazi ikikwishe. Kubera iki? Bivuga imbere ya kamera, umufana amuhaye ikintu. Kubera iki? Nuko ari wowe Kubera umufana wanjye aho tuziranye. Nuko ari wowe abonye ari wowe imbwa irimo hano. Imbwa ni wowe wagicuca, wowe nakuze. Uzi icyongereza cyangwa uzi indimi zose? Nzi indimi nke, ikigande gike, icyongereza gike, ikinyarwanda cyinshi. Yego, nta kongereza? Ah, meme ni munyarwanda. Akongereza gake se ubwo kabura? Good morning. Good morning. Konyine? Agafaransa? Je t'aime. Aveki? Avec. Divorce, gutandukana. Divorce ni ugutandukana. Cyangwa se urupfu ni divorce ni aka y'urupfu. Urupfu ni muru. Muru. Muru ni urupfu. Urabona aya mapoto y'ibyuma, arahanditse ngo danger d'amour, nurenga ahangaha urapfa. Iyo urarenye n'umugore akanyara mu kadobo, nawe ukanyara mu kadobo, ugatinya gusohoka uri umugabo koko, kuki unyara mu kadobo kandi uri umugabo? None se ubundi kunyara mu nzu biremewe? None se ku kadobo? Aba banyara mu kadobo mu hari ikibazo? Oya, gusohoka hanze ukajya kuri tuwarete. Kubera ko n'ubundi mba ngiye gukubwa bwije, nsohokanaga umuhoro gucanye. Ubuzima ngewe igihe ngezemo ni icyo kuryoshya, imyaka ngezemo niyo gusohoka bro. Bro, bivuze iki nzovu? Bro? Bivuze iki? Bro, bro ni ukuvuga ko nkomeye, meze neza bro.